yatekesheje wanyweye sase na moto ni yawe urumva umuntu umuntu akajyaza agashaka kukwishyuza amafaranga urumva kandi mutarafatanyije gushora niba bashaka ko tubakorera nibatugurire moto izacu tuzigurishe urumva cyangwa se bajye batwishyurire sase na asiranse batwishyurire otorizasiyo na biriya byuma byabo be kujya batubwira ngo icyangiritse tugikoreshe kandi atari icyacu ubu se wowe waba uba mu nzu ibate ryameneka ugashyiraho irindi kandi ukodesha cyangwa nyir'inzu niwisaba none munyarwanda wiceceka haguruka wirwanire turwanire mpindura amatwara akatsiko tukirukane munyarwanda wiceceka haguruka wirwanirie turwanire impindura amatwara agatsiko tukirukane nk'igisiga cy'urwara rurerure kimene ndanyamanga hakumva niyanze kubona umutego mutindi ushibukana nyirawo mwaje mutubeshya demokarasi mutuzanira gatsiko ugize ngo aravuze ukamwihica umbane nze wese waka Radio Ubumwe uyu munsi turi ku wa gatanu itariki 14 z'ukwezi kwa mbere umwaka ni 2022 banyarwanda banyarwandakazi uyu munsi tukaba tuje mu kiganiro ikiganiro kibuze kwibanda ku myigaragambyo y'abamotari bakomeje kwinubira uburyo iriya leta y'agatsiko ikomeje kugenda ibanyunyuza ntabwo tuzabyita ngo ni imisoro y'umurengera bigaragara ko noneho ari uburyo bwo kunyunyuza ariko noneho bakanyunyuza bakakama nayo mu ihembe nkabanje mu kiganiro rero ndi kumwe n'umusesenguzi ariwe Eric Amani. Eric Amani wasuhuza abakunzi ba Radio Ubumwe ugasuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange. Nagushimiye muvandimwe François mutuye mungu kubw'ubutumire n'akanya nk'aka washe kuma kandi ndashimira abayobozi bari ku buhanga bw'ibyuma kuri Radio Ubumwe kubwo ubwitange bagumije gukorana kugira ngo tubashe kugira umwanya nk'uyu kandi ndasuhuza abanyarwanda n'inshuti z'abanyarwanda aho bari hose mu mpande z'isi aho bari hose mu bihugu hose kandi ndabifuriza amahirwe n'imigisha. Murakoze François. Murakoze ari Eric Amani. Nk'uko bisanzwe rero iki kiganiro mukaba mwagiteguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye François mutuye mungu mfatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo dushobore kubagezaho iki kiganiro. Banyarwanda banyarwandakazi uyu munsi tukaba tuje mu kibazo cy'imyigaragambyo yaramukiyemo ejo mu mujyi wa Kigali aho abamotari bongeye ku nshuro ya kabiri kugaragaza ko batishimiye uburyo bagumya gusahurwa cyangwa bagumya kunyunyuzwa n'agatsiko. Muyabyuka ko mu mezi ashize habayeho ikibazo cyo kuzana za kamera zifotora abantu bari kuri 45 ahantu ha 60. Icyo gihe abamotari nabwo bavugisha induru bati ubu ni ubusambo bwitwaje itegeko. Icyo gihe nta muntu bitababaje koko ariko n'abari abategetsi nabo barandikirwaga kuko kiriya cya Sofia iriya kamera bari barisengwa ni Sofia yo iyi fotora igitambutse cyose baba bayisetinze kuri 45 ubwo urengeje 40 wese kikamufata mu gihe babaga barimo batambuka banyura ahantu ha 60. Nta ntibyumvikana uretse mu gihugu nk'u Rwanda niho wasangaho ku cyapa kigaragaza ko umuntu agomba kugendera muri 60 uhanyura urimo 45 bagahita bakwandikira 30,000 bikwereka ko ari ubujura bwitwaje itegeko. Abamotari rero ntibyarekiye aho ngaho
bakomeje kurira n'ubundi kuko bafite ikibazo gikomeye cyane. Bafite ikibazo cy'imisoro igumya ibavanwaho noneho bijya kuhumira ku mirari aho haje akamashini kabara amafaranga ku rugendo ku buryo nyiri kamashini agomba kuvanaho byibuze 13% byayo yakoreye. Ariko ikibazo kirimo nuko bagiye kubarira kilometero ku mafaranga 107 mu gihe za essence zizamuka manywa nijoro. Aho bari barabibariye ubona ko ubundi nko kuva mu mujyi ujya ku ujya Nyabugogo byari 400 ariko kuri kariya kamashini kabaka guhamagaza 320 kuri 320 wawe nyira kamashini wa muhinde agahita atwaramo 13%. Urumva ko mu byukuri umuntu usarura amafaranga tutarajya mu misoro yindi kariya kamashini ko konyine ku mafaranga umumotari yakoreye kaba katwayemo 13%. Ni otomatike, ni otomatike. Noneho ikibazo kizaho kigarukira ni hehe? Umumotari nakoze imibare nsanga umumotari urebye asiransi yahoze ku 48,000 barayizamuye bayigira 178,000. Ni ukuvuga ngo moto asiransi yayo bayizamuye 300% nta hantu byigeze biba mu mateka y'isi. Aho bazamuye asiransi ya za moto kurusha imodoka. Ni ukuvuga ngo asiransi ya moto irahenze kurusha iyi modoka mu Rwanda. Ni ikintu gikabije cyane. Urumva ko bari ku 48,000 bagira gutya babikuba 3x. Ubu ngubu asiransi ya moto iri ku 178,000. Ariko kibaza uti izo societe d'assurance ni zabande bafite ubwo budahangarwa aho nta mudepite cyangwa umusenateri ushobora kuvugira abaturage. Kuko mu bintu abantu bagomba gutekereza nuko iyo uzamuye asiransi ku mumotari byanze bikunze bigira n'ingaruka no ku baturage kuko n'ibiciro byakagombye kuzamuka. Noneho bakatanga andi mafaranga muri rura muri Rwanda Revenue Authority hafi ibindi 75,000 ngo buri mwaka bagatanga ngo icyo bita agasoro. Agasoro ka buri munsi ni amafaranga 300,000 buri mumotari agomba gutanga buri munsi. Ariko ayo 300,000 mwumva ari amafaranga makeya. Ayo mafaranga 300,000 yakubye usanga ku mwaka ari 180,000. Urumva ni amafaranga menshi cyane. Nayo hari ibyo bita ngo amakarita y'akazi. Rura nayo itandukanye na Rwanda Revenue Authority, rura nayo ngo ikaka ibyo 75,000. Hakaba izo zamubazi nazo urebye zitwara 300,000 buri munsi. Kuko nawe bibaza nsanga umumotari wakoreye 10,000 mubazi itwara mic'atatu itarebye muri amortisuma n'ibiki byose. Muri make nkaba nakoze imibare nsanga byibuze umumotari agomba gusohora 2,000,000 buri mwaka amafaranga ava ku mumotari umwe. Noneho niba ufashe 2,000,000 ugakuba n'abamotari 20,000 bari mu mujyi wa Kigali, nahise mbona abamotari bo mu mujyi wa Kigali bonyine binjiza 50,000,000 buri mwaka. Banyarwanda kazi, ahantu muhasobanukirwa. Iyi misoro yose igera ku 8 harimo za asiransi, harimo za rura, za Rwanda Revenue Authority ngo agasoro, ngo ikarita, ngo bakishyurirana na yajire amafaranga ngo y'amakoperative tutazi n'icyo bajya kuyakoresha. Ibyo byose mbiteranyije nasanze umumotari atanga 2,000,000 ku mwaka. Nyakubye na moto 2,200,000 biri mu mujyi wa Kigali, nasanze abamotari binjiza mu mifuka ya bamwe 50,000,000 ziribwa na bande ko mu ntambara zimaze iminsi zivugwa n'amafaranga aba mu makoperative yabo yaburi wirengero. Ako tukaba tubizi neza ko bari abamotari bagiye bashyirwa mu makoperative, ariko ayo makoperative usanga akorera bamwe mu bajenerali cyangwa abakoloneli. Urugero ugasanga nk'abamotari b'Inyamirambo bafite burigadi jenerali ubashinzwe
ariko agashiraho umuntu uhagarariye iyo koperative yaho ngaho akaba ari we umusarurira ugasanga hariya ku giporoso afite koloneli runaka ariko byumvikana ntago ari ujya kwicara muri ya ofisi nawe afata umushumba ashyiraho akajya saruza akenshi na kenshi usanga nabo banatari n'abamotari ukagira nka hariya za Kicukiro nuko nukuvanga ahantu hose uza ku Muhima nuko za Nyabugogo nuko za Kimisagara nuko nukuvuga ngo bagiye bacamo amakaritsiye barayigabagabanya ku buryo abakuriye ayo makoperative usanga ari abantu bamwe kandi akenshi na kenshi moto nyinshi ziba zirimo abari zabo none ukareba iyo misoro yose kuntu bagenda bayicibwa ukabona ko bakorera babandi abamotari bati abaduhagariye mu makoperative ntacyo batumariye birumvikana ntacyo bamariye kuko muhagaririwe n'abashumba bahagarariye babandi bigabanyije amasegiteri ya za moto mu mujyi wa Kigali aho nyine nababwiraga ni mu mujyi wa Kigali aho kari agatsiko bari abantu biga bagabanya ku bamotari gusa ntabwo tugiye mu zindi sekta turimo turavuga abamotari bonyine mu mibare nakoze mfitiye n'ibimenyetso buri mumotari ufite moto kandi ubwo nuwo nabaze ni umumotari ufite moto ye niwe nabariyeho ntabwo nabariye ku mumotari ugomba no kuverisa bitanu cyangwa bine kandi muribuka ko kera moto mu myaka itanu ishize moto yaverisaga hagati y'2018 ako kubera ibi bintu by'imisoro bagiye bakuba kabiri byatumye na verisoma igenda ibura ubundi mu byo kururebye kuntu ibintu bihagaze ibiciro byikubye kabiri hamwe namwe byikuba gatatu nka assurance bayikubye gatatu essence hazamutse hafi 50% tuvuge nk'urugero ipine rya moto ryaguraga 2019 uyu munsi riri kuri 27 urumva ko byikubye kabiri mu byo kuvuga ngo ibiciro kugira ngo abamotari bashobore gukora amortisuma y'umwuga wabo ya za moto zabo bakagombye gukuba kabiri ibiciro batwariraho abantu aho batwariraga 300 yakagombye kuba 600 kuko ibintu byose barabizamuye ubu abamotari bararize mwagiye kubabona ni uguturika ariko ibi byose twabivuze kuva kera kuri radio ubumwe tubabwira ko iyi ahantu hose hava amafaranga bari abasirikare bakomeye bari abayobozi bakomeye nibo baba bahayobora uretse ko bashyiramo abashumba ariko byagira kuba taxi kuba banyamoto aba bamotari niho hantu hari ifaranga rishyushye kubera ko ni ifaranga ryinjira buri munsi niba ari cya gihumbi cya buri munsi iyo ugiye kuba 2020 za moto ziri muri Kigali uhita wumva ni amafaranga ngahe bari abantu bishyize hamwe bakoze aka groupe kanyunyuza rubanda na amafaranga ngahe binjiza banyarwanda kazi nkaba rwose nyuma y'imibare nakoze nasanze umumotari bamuvanamo ku mwaka 2,000,000 nakuba na moto 2020 mu mujyi wa Kigali nkasanga kari agatsiko kayiriya groupe ya mafia inyunyuza bari abamotari kinjiza miliyari 50 nizo za VWT mubona birwa bakatamo muri Kigali ni imitsi y'abari abamotari ariko ibi ngibi ni abamotari nibo dutanze urugero kubera ko aribo bashoboye kwivugira ariko ni ahantu hose mu gutwara abagenzi mu mabisi naho nuko akarengane kari ahantu hose muri domene zose mu bucuruzi ahantu hose agatsiko hose karahinjiye kandi ikibabaza ahantu hose usanga ari abasirikare bagenda biganzamo ahantu hose kugeza n'ubwo ujya no mu karere cyangwa mu ntara ugasanga utuzi dusigaye dutangwa n'abahagarariye ingabo mu karere niba hakenewe umwarimu mushyashya uhagarariye ingabo ni ugomba gushaka kugena uwo muntu niba hari umuganga byose nuvuga ngo meya cyangwa uriya gavana guverineri ntashobora gutanga umwanya atabajije uhagarariye ingabo nuvuga ngo uhagarariye ingabo ni ugena ababona akazi kandi icyo bishatse kuvugura byumva ni za ruswa ugomba gutanga turabizi ko kugira ngo ni nk'akazi k'ubuganga batange hagati y'300,000 na 500,000
turabizi ko kugira ngo unakazi ku bwarimu ari hagati ya 300 to 500 turabizi nta kazi ka hariya ushobora kubona udahereje bamwe muri bari abantu bayoboye ingabo hari nokuvuga ngo memu na guverineri gavana ntashobora gutanga kazi muri district ayobora atabiherewe uburenganzira n'uhagarariye ingabo bikwereka ko ni mafia igikazunguruka ahantu hose ariko byagira kuba motari ho bikaba ibintu bikomeye cyane none nkaba nifuzaga ngo muri studio badushyiriremo ukuganya n'amaganya y'umudamu wahamagaye kuri radio imwe mu Rwanda I Kigali hariya arimo ashyigikira kandi anavuga uburyo abamotari barenganyijwe batogose ba mu by'ukuri babanyunyuje kandi ari ibintu bimaze igihe kirekire buri wese abizi muri studio mwadushyiriramo iyo audio kugira ngo umusesenguzi turi kumwe nawe tuze gutangirana nawe yumva aho kiganiro tukerekeza bigaragambya ko bari abamotari ahubwo byari byaracyererewe kandi nuko ari bo babashije kubikora hari benshi bakakwigaragambije muri uru Rwanda ariko kuko batabitwemerera tugapfira muri nyagasani twarashize turasa n'abari mu muriro utazima urumva abamotari ntagiye batagaragaje akarengane kabo umotari aragutwara akagenda kuganirira kuganyira mukagera iyo mujya yarize nawe wumva agahinda kakwishe pe urumva abamotari ntagiye batagaragaje ko bibwa barenganywa bafatwa kandi ugasanga bariya abasekirite babafata ni abantu bahoze nko muri polisi babirukana kubera disipline nkeya mu kubafata bakabahutaza ugasanga buri teka abamotari bararira bararira ariko nta na rimwe bajya bumvikana bakamamariza ibi amasosiyete atagira icyo abishyura ugasanga hari abandi bantu bishyurwa kandi aribo birirwa bamamaza noneho hari ikintu cyadutse muri uru Rwanda kandi kitubangamiye twenda nko kuzapfa neza neza hari abantu bitwa ba rusahurira mu nduru ugasanga wowe urapanga umushinga ukawukora wawugeze hagati hakaza undi usiriveye uko uwo mushinga wawe urimo wunguka akaba araje kwituye hejuru bikaba nka bya bindi ngo tugabane niba wanze tubimene ibyo bintu biriho kandi ni byinshi cyane muri uru Rwanda ahubwo twabuze uko tubigaragaza n'iriya myigaragambirize urabona ko yari yoroheje kubera gutinya gutatira igihango twagiranye yenda n'umukuru w'igihugu bitewe n'aho yakuye uru Rwanda ariko ndahamya yuko umunsi uru Rwanda rwawe yobowe n'undi utari uriya abanyarwanda benshi bazagaragaza akababaro kabo kandi bizaba bibi cyane kandi hari abantu bazabihomberamo ubu batwigaragura hejuru bigaragambye bikora ibyo bishakiye batunyura mu mamodoka meza baba bakuze mu mafaranga batwibye cyangwa badukuyemo ku ngufu tukababona tukagira agahinda bakataye amavatiri bakata ibice ariko tukavuga tuti umunsi n'izina imana izibuka abanyarwanda bagorewe muri uru Rwanda iduhe natwe umwanya wo kwisanzura no guhumeka abamotari urabona ejo iriya myigaragambyo yabo yari ikwiriye ahubwo bayikoze gahoro kubera icyo kintu nakubwiye cyo kubaha umukuru w'igihugu bakavuga bati aho yakuye u Rwanda ntituzamutatire ariko ndakubwiza ukuri yataba ari ikibazo cyo kubaha umukuru w'igihugu no gutinya gutatira ahagejeje uru Rwanda no gutinya gusigasira ibyiza yakoreye u Rwanda iriya myigaragambyo ahubwo yari kuba mibi cyane kuko nari mugendana n'umumotari ngo mutandukane atakuririye hejuru y'abo bantu usanga barigize barusahurira mu nduru abantu bakipangira imishinga abandi bakaza kuyibyaza inyungu bongeraho ijana ijana akavuga ati ntibubakate ijana ijana bateranye ijana ijana urikuye ku bamotari bose bari mu Rwanda ni amafaranga angahe menshi cyane wagura mu modoka hari n'igihe usanga mwene abo bantu ni mwene ba bantu b'abasonga rero badashaka gukora batagira umurimo n'umwe ahubwo bo bakirirwa banekaneka gusa ni hehe byahiye ngo tuvumbe ni hehe byahiye ngo tubabwire ngo bature tugabane n'ibanga tubimene gutyo ndakubwiza ukuri hari abanyarwanda benshi bababaye wabyumva ugiye nko muri minibasi bo rero ntabyo bamenya baba bicaye mu majipe yabo ahenze ntibamenye ukuntu twe turimo dushira iyo wicaye muri minibasi nimugoroba utashye niho ugenda wumva ibiganiro abanyarwanda bavuga ukumva koko barashize abenshi barashize mu mitima yabo abenshi barababaye cyane ariko nta buryo bwo kubigaragaza kubera iki ibibazo u Rwanda rwaciyemo intambara twaciyemo turemyemo ubwoba bukomeye noneho ineza umukuru w'igihugu yatugiriye n'uburyo agerageza kwitanga no kubera urugero abandi bayobozi bituma turi
kubabarira tukavuga dutese tutamukoze isoni kandi ntacyo batakoze ariko amenye ngo inyuma ye hari abandi bantu batuma tubabara hari abandi bantu inyuma ye bamutobera ariko kuko tudafite icyo dukora tukihangana gusa tugafira rya shema ryo kumva ngo muri Afurika ngo u Rwanda ni rwo rwa mbere mu mutekano ngo muri Afurika u Rwanda ni rwo rwa mbere muri ibi n'ibi tukanga no gutiza umurindi bari abantu bari hanze barwanya u Rwanda tuvuga tuti twe kuvuga tutabaha icyuho bakabona aho baduhera ariko twarashize Jonathan twarashize ugiye mu butabera bwo mu Rwanda ukaganira n'abantu bagenda bahohoterwa rimwe na rimwe bakazira ko nta mafaranga bafite ukaburana n'umunyamafaranga ukamutsinda ariko kubera ko ari umunyamafaranga gusa cyangwa yitwaje igihugu runaka akigira icyitabasho kandi kuko akagutsinda akagutsindishwa n'uko gusa no kubera icyaricyo akagutsinda kubera icyaricyo yego ni benshi rero tubabaye ariko twarihanganye twabuze aho tugaragariza akababaro kacu ni benshi pe iriya myigaragambyo igihe nayishyigikiye ahubwo bayikoze mu kinyabupfura n'abantu b'intwari pe reka dukomeze dupfane icyo kinyabupfura cyacu ariko ndabizi ko abanyarwanda benshi baratogota mu mitima barabira nuko babuze aho baserurira ariko turabira murakoze cyane mukomeze mwihangane murakoze muri studio kudushyiramo iki kiganiro Eric wumvishije aho natangiriye iki kibazo cy'abamotari kuri radio umwe tumaze imyaka igera kuri ine buri munsi tubere ku buryo bari abamotari bakorera mu by'ukuri bari abasirikare bakomeye ko baciyemo za division cyangwa amagroupe bitewe naho bakorera ukabusanga nk'igice cya Remera gifite uwo gikorera donc ugisaruzamo ibyo uriya mugore yavuze ati wihimbira imishinga noneho barusahurira mu nduru bakaza gusarura ati hari abantu bigize inshinga amatwi babasongarere badashaka gukora birwa gusa ahubwo barebezwa ahari umushinga urimo kunguka bakaza bakakubwira bati turatugabane cyangwa tubimene ibyo narabyiboneye n'amaso yanjye ubwo najya gukorera hariya nibyo byambayeho ariko nshimishijwe no kubona uyu mudamu yabivuze nk'uko mu myaka ine nabivugaga mu biganiro bitandukanye mbere ku buryo muri kiriya gihugu hariho abantu b'abasongarere banze kuvana amaboko mu mufuka birirwa gusa barebuzwa ahari umushinga urimo kunguka ubundi bakagenda bakajya kwa Kibamba kwa generali runaka kwa runeri runaka bakamutungira urutoki ubundi bakaza bakakumenesha bakabisigaramo nuko nguko abantu babayo uyu mugore yanabivuze neza ati hari abantu bigize ba manenganenga ati ni umuco weze hano birirwa banekaneka hari inkoni ishyushye hari inkoni ihiye kugira ngo baze basangire basarure wakwanga kandi we yanabivuze neza ati ni muri cya kintu bita ngo turatugabane cyangwa tubimene bikwereka ko hari abantu badakora birirwa basarura mu mirima batahinzemo kandi ni mu nzego zose ariko byageza mu bamutari bikaba agamumunwa Eric inkuru urabivugaho iki uyu mudamu uramuvugaho iki ko ngiyewe nabuze icyo mvuga no comment kuko uyu mudamu ni damanje niko nabyita rwose yabivuze ntacyo sisi inyuma yavuze ati igihugu cyuzuyemo barusahurira mu nduru bamanenganenga birirwa barebuzwaho umushinga w'undi muntu urimo gukora kugira ngo baze gusarura ati ariko iki gihugu kizaba kitewewe na Kagame ati hari abazabihomberamo abo birirwa bizungurutse mu mabaviti baba bavanye mu byo batwambuye batwibye batunyaze ati igihe Kagame azaba atagihari hari abazabihomberamo kandi bazabazwa byinshi Eric ijambo ni ryanyu urakoze cyane muvandimwe ku bw'akanya nk'akumaye kugira ngo ngire icyo nakongera ku byo uvuze cyangwa ngire ibyo nakongera mu byo wavuze kuri njye sinavuga ko bintunguye ahubwo ntekereza ko bari abamotari n'abandi bose bari imbere mu gihugu baba baratinze gukora biriya kuko nibyo byari bitegerejwe kandi nabyo binakwiye kandi nabyo dutekereza ko bigomba gukomeza
bigafata intera mu mpande zose z'igihugu cy'u Rwanda kugira ngo byibuze abanyarwanda bose berekane akababaro cyangwa se akarengane bakorerwa na leta ya Gatsiko. Yo mvuze ngo birane byanunguye ubujura mu Rwanda n'ubujura bufite bwihinduranya nk'ukuntu urugumvu ruhinduranya amabara bitewe n'aho rugeze n'igihe rugezemo n'aho ruciye. Kuko yurebye kuva mu myaka yose FPR yafata igihugu yagomeje gushyiraho uburyo bwose bwo gukamura imitsi y'abanyarwanda bwo kwiba abanyarwanda mu nzira yose ishoboka. Bakajya biba bitewe n'aho tekinoloji bigiye igera, ariko biba uko tekinoloji yavansa bakagerageza kwiba biba bakoresheje tekinoloji. Nkaba mvuga ko u Rwanda ni igihugu gituwe na miliyoni 12 cyangwa se zinarenga, ariko abayobozi bakirimo bayobora muri make bumva ko bavuga ari kijyana n'abantu bikorera akantu k'agasisteme cyangwa se k'agatsiku kiyemeje kuyogoza imitungo cyangwa kunywa amaraso y'abana b'abanyarwanda k'abantu bake cyane batarigeze no ku mubare w'abantu 100 cyangwa se 200. Impamvu z'uko andavuga wenda umwami n'umwamikazi hakaba abagabe n'abagabekazi, umwami n'umwamikazi kuko reka niyo teme nakoresha nubwo bitakiriho mu Rwanda atakiriho ubwami, ariko uyubonye uburyo igihugu cy'u Rwanda kiyobowe ntagwa wabica kure cyane n'ubwami, kuko umwami yaratangaga umwamakaga umwamaga agatwara buri kimwe cyose yifuza ni nako biriho ubu ngubu. Iyo mvuze niko biriho ubu ngubu nta banga birimo. Yubona ko nk'uko atangiye ubivuga ngo abamotari baragabanywe, ukorera Remera akaba afite umujenerali cyangwa se umukoloneri ushinzwe kumunyunyuza amaraso, ari nako bimeze mu mpande z'igihugu cy'u Rwanda hose aho abamotari twakubari kwandikiza ko atari abamotari no mu bindi byiciro by'akazi ko mu Rwanda, ako kuko abamotari ari bo benshi kandi akaba ari bo navuga ko ari bo musingi cyangwa se moteri y'u Rwanda, akaba ariho bigaragarira cyane ukwibwa kurimo kufite umurego n'umuvudu kuri hejuru. Yurebye neza ukareba impamvu navuze abagabe n'abagabekazi nuko igihugu kimaze kwigabanywa bitewe n'ububasha ufite mu gihugu, abaturage nibo babibabariramo kuko uwo mubare navuze aho ngaho w'abanishana cya 200 ubaho ari ukugira ngo wuzuze imifuka wuzuze amabanki, kandi ntihagire umuntu n'umwe wawuvuga cyangwa se wavuga ibirimo kugenda nabi. Icyo gihe bahita bakoresha inzira yose ishoboka kukwikiza cyangwa se kugira ibyo baguhimbira cyangwa se kugira ibyo bakugerekaho, kuko sisiteme yose mu gihugu hose baba bayifite mu maboko yabo barayigendana mu mufuka wabo, nibo bagiye no kubaho. Ni nabo deja ntekereza ko bageze igihe bagena n'igihugu ngo gupfira nubwo Imana rimwe itabibemerera, ariko ubona ko bagerageza gushyiramo imbaraga zose ngo bibashobokere. Mvuga ku kibazo cy'ubujura nka buriya bwo kuvuga ngo umutari ukwakoze buri kimwe cyose akoze abakorere. Impamvu ntekereza ko cyane ikijyanye n'imisoro ibiri hejuru cyangwa se silansi ku bamotari ni uko ushobora gusanga nka 50% moto ari iy'umuturage, navuga ko wifashije ariko uri hasi utari mu nzego izo zose udahabwa ubutabwogamiye aho ariho hose,
wareba ibintu bijyanye n'amamodoka impamvu silence n'abakozi itari hejuru nuko ari ibintu biyobowe cyangwa se zitumizwe cyangwa se bikontrolorwa na banyirabyo aribo bari abajenerali aribo famiye ya Kagame cyangwa famiye ya Nyiramongi ndavuga umudamu wa Kagame cyangwa se byinshi akaba ari imari cyangwa se umutungo w'umuhungu wa Kagame. Niyo mpamvu ibyo wasanga imisoro yabyo itajya hejuru kuko bayishyira hejuru batayishyira hejuru ayo makampani cyangwa ayo mamodoka yabo bikomerezwa ntabwo baba bazabyishyura. Niyo mpamvu rero kwirirwa bata umwanya babashyiraho akayabo k'amafaranga ntacyo biba bivuze ahubwo amafaranga bayamarika cyangwa se bakayashyira kubo bazi bagombwa kwishyura kubo neza cyangwa kubo nabi aribo bamotari tubona batangiye kuvuga ku inafu izi nafu kwerekana ko akarengane kamaze kurenga urugero kwihangana bikaba bitangiye kwanga kuko buriya ntekereza kuba barakoze biriya mu gihugu cy'u Rwanda kiyobowe na kano gatsiko ntekereza ko n'umwanzuro ukomeye ariko nanone ku gihugu cy'u Rwanda bawufata nk'ubwiyahuzi kuko ujya kudesida biriya ufite ibintu bibiri mu mutwe gupfa cyangwa gukira barakoze imyigaragambyo ikwiye kuko y'amahoro ariko turabizi ko igihugu cy'u Rwanda kitayemera aho hari hagati y'urupfu no gukira kandi nabwo nsaba abanyarwanda bose gutera ikirenge muri mu cy'abamotari cyangwa se no gukora ibirenze biriya kuko ntacyo badashoboye ni ukumva ko bagomba kubikora kandi bakabikora bimeje ko ikibaho kiba bapfa bakira ariko bakerekana akababaro kabo. Ibyo ni byo bikenewe nabyo twagumije tubabwira na n'ubu nabyo tubahamagarira kuko nzi ko akarengane kuri leta ya Kagame cyangwa se leta ya FPR icyo kintu bimiriza imbere kurusha ibindi byose naho nabyo kujya bavanga igihugu ngo bafite aho bagikuye ngo bafite naho bakigejeje ariko abanyarwanda baretse kubeshywa bakajya bareba neza ahubwo nibatitonda igihugu bazagisiga kimeze nabi kurusha aho bagisanze. Ibyo ni iby'abanyarwanda bakagombye gutekereza kandi bakagerageza n'uburyo ki babiwanya kugira ngo intagondwa z'ibyihebe zo muri FPR zitazabigeraho kuko icyo zifite ni umugambi mubisha ku banyarwanda nabo ntekereza ko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda biyoberanya mu banyarwanda bagakora buri kimwe cyose ariko nta rukundo bafitiye abanyarwanda ibyo abanyarwanda bajye bica babizi. N'ikindi abanyarwanda bakagombye kumenya ku bijyanye n'ibibera mu gihugu cyabo cyangwa se cyacu ni ukumenya ko yuvuga ko abayobozi wenda bakora nabi ariko perezida agakora neza njyewe nizera ko umwera uturuka ibukuru ukarara utashya ugomba gutaha ngo kandi uwibahetse aba yereka n'uwo mu mugongo ariko Eric ukiri aho ngaho uravuze uti igihugu cyose ni abakozi babi niho bayikora ariko hari umuntu umwe ngo niwe rwose ngo batobera ngo batuma iki ariko birengagiza ko uku kuzamuka ko kuzamura imisoro birwa bakama aba bamotari ni muri ya gahunda yo kugira ngo bene amafaranga bishyura ari ya madeni Kagame yafasha yubakisha za convention center ziwe agura ziriya za Rwanda Air z'amamiliyari ziriya za Arena z'amamiliyari wibuka igihe cyo kwishyura cyarageze kandi bagomba kwishyura buri kwezi nico ntahandi bagomba kuyavana amafaranga agomba kuyavana ahantu hari kandi ugiye kureba mu bamotari niho haba ifaranga rya buri munsi rihoraho mu byukuri nzavuga ngo uwanyunyuza bwa mbere
ni Kagame n'imishinga yiwe yabashyizemo muri uka nkuru ya mushinga baje wo kohereza mu kigenda juru Kagame yashyizemo miliyoni 50 z'idolari miliyari 50 zarahiye reba iriya mishinga byo muri Arsenal miliyari 50 izo zarahiye reba Paris Saint-Germain miliyari 50 izo zarahiye reba Convention Center miliyari 400 izo ngizo nazo nta urebye umubare w'amahoteli uri muri Kigali ntabwo mbona uburyo bazabyishyura naziriya za Marriott zose ziri mu bandeni reba Rwanda yayo ngo buri kwezi bashyiramo miliyoni y'idolari ni miliyari y'amanyarwanda ibyo byose bagomba kubyishyura urabona ko Kagame yajyanye igihugu mu maproje ari très ambitieux niko nzabyita yafashe igihugu ashaka gukora ibintu bidashoboka bitajyanye na revenu y'abanyagihugu mu byukuri kubera yuko yagiye gufata ariya madeni agenda avuga Kagame agenda avuga ko afite miliyoni 13 z'abanyarwanda zizakora zikishyura ariko noneho kubera ko tubizi neza ko abantu bose ari abashomeri nta n'imirimo ihari bariya abamotari nibo nyine basarura bagomba kujya kwishyura ziriya ndege nibo bagomba kujya kwishyura ariya mafaranga ubona bacyomoro bajya kugura amazu ya miliyari 10 muri Amerika bakagura imodoka zihenze ukawabona cyomoro afite isaha miliyoni 300 z'amanyarwanda ukaba wabona umukobwa wa Kagame Ange Kagame agendera mu modoka ya miliyoni 700 z'amanyarwanda ziriya zose n'ahandi ziva Eric bajya gukamura zantina ngufi rubanda rugufi nk'abari abamotari nibo bajya gukamura rwose si no gukamura kuko buriya ntago ari gusoreshwa byo tuzabyita ni ugukamura bakavuga bati urayatanga cyangwa uve mu nzira urabibona ko Eric umuntu wa mbere wakamura Kagame wazanye imishinga atazashobora kwishyura kubera yuko yagiye mu mishinga itajyanye n'ubushobozi bw'abanyarwanda no ushobora kumbwira ko nka Convention Center mu bantu babibaze ahantu kwishyura amafaranga bizava ntawe uhazi y'aya mahoteli yose yubatswe muri Kigali ahantu kwishyura biriya bintu bizava ntawe uhazi reba ziriya za Arena nazo ni mamiliyari yiyongeyemo ahantu bizava ntawe uhazi ahubwo Eric Kagame yagwishije igihugu mu buryo mutazi turaza kuzamera nko muri Malawi bananiwe kwishyura noneho abadage baraza bafata n'abashinwa niba nibuka neza bafashe ibijyanye n'amashanyarazi n'amazi muri kiriya gihugu natwe mu minsi iri imbere ndabona hari ibintu bizagurishwa abanyarwanda bazagurishwaho nk'abacakara kubera yuko Kagame n'agatsiko bajyanye igihugu mu myenda ariko itajyanye n'ubushobozi bw'abanyarwanda cyane cyane abanyarwanda biruka bazunguza izo ntore zirwa zizunguza utuntu tw'udufrage ngo kijyana wacu kijyana wanyu yabashyize mu madeni niyo miborogo murimo kubona kuba motari n'abandi bose barimo gukamurwa abanyunyuzwa bagasoresha n'isambu gakondo cyangwa cya barafinda Eric ibi bintu abatabona ko ikibazo nyamukuru ari Kagame wajyanye washoye u Rwanda mu madeni tutazashobora kwishyura kugeza ubwo ntatinya kuvuga ko abanyarwanda bagiye kuba bacakara bakaba abaslave kugira ngo azashobore kwishyura iriya myenda yafashwe na Kagame Ujyo na rimvuze nari nkomojeho nshaka kugira abanyarwanda ntibakajye birirwa bagira umuyobozi bikoma nibashaka kwikoma umuyobozi wari wese ntibazatinye kuvugira aho ngaho cyangwa babure kuvuga ukuri bajye bahera kuri Kagame kuko ntekereza ko nta mujuru umuruta kuko ateretse abo hasi ye ko yiba nawe ntibakwiba ateretse abo hasi ye ko adakora nabi nabo ntibakora nabi biriya byo gufunga ibitambara abanyarwanda mu maso bavuga ngo Kagame n'ubukemura ibibazo by'abanyarwanda ni ugira ute ni ukubeshya ntibakajya babyemera ni turufu cyangwa se ni tekinike y'agatsiko cyangwa ya sisiteme iriho mu by'ukuri nabaye mu Rwanda nakurikiranye iby'u Rwanda cyane hafi cyane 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 ku bijyanye na politiki ya FPR kuko wasangaga ahantu habaga hari nka meya ufite gukora neza agakura abaturage neza ntabwo yamaragaho imyaka irenze ibiri cyangwa itatu ariko wareba wa mu meya
ufite umutwe wagira ngo wuzuye amazi niko nabivuga kuko hari abantu bafite imitwe bayoborerwamo akaba nta kintu na kimwe yakora ugasanga aribo babameya bamaraho nk'imyaka 10-15 kandi wareba ikintu kizima cyangwa niyo yavuga ijambo wakumva ikintu avuze ukagishaka ukakibuka vuba ati se kuko uyu ni umuntu uyobora abantu wenda nk'ibihumbi bitatu cyangwa bibiri no mu rugo iwe wagira ngo kwayobora ni ikibazo bitewe n'ukuntu ateye n'ukuntu avuga n'imitekerereze ibi byose ukabira kuyobera no kuvuga ngo ibibazo ngo byananiranye bikemurwa na perezida ni uko ari perezida uba warabishyizemo kuko akaba ari we kubikemura kuko hari ibibazo ushobora gukemura uri meya ukarara wishwe bitewe n'iki kuko ushobora kubikemura mu buryo nyabwo kandi ubona bunogeye abaturage ariko abahagarara agatsiko cyangwa ariya mabandi atabyifuza ibyo ukabizira naho kuvuga ngo perezida nose tuvuye ku Rwanda ariko rufite perezida wenyine muri Afurika hari ibihugu bifite abaperezida kandi bafite good record y'ibyo bakoze cyangwa ibyo bakora ariko bakirirwa bamamazwa aho ariho hose none se Eric ukiri aho hantu hari ikintu mentioninze nimba ibibazo byose bigomba gukemurwa na Kagame na perezida Kagame bagitifu ba meya ba guverineri tubishyurira iki nongere nsubiremo bariya bose bishyurwa n'imisoro y'abanyarwanda bajeti y'igihugu nibwo n'izo nguzanyo zose bajya kuziguza ku mitwe y'abanyarwanda kuko bavuga bati dufite miliyoni 13 z'abanyarwanda zizakora zikishyura ibi ni ukuvuga ngo nimba dufite ba gitifu tukagira ba meya tukagira ba guverineri tukagira abadepite tukagira abasenateri bafite ayo mavewiti bishyurirwa na rubanda Eric mugomba kujya mumenya yuko bari abayobozi birwa birata uriya mugore yabivuze neza ati abantu birwa abayobozi birwa badukandagira badukandagiza ari ya mavewiti bavana mu misoro bavana mu mitsi mu byuya byacu erega abanyarwanda nibo bishyura bariya abantu nimba rero ntacyo bakora Kagame akaba ugomba gukemura ibyo bibazo nuko ribuwe biteje abandi bose birumvikana bagomba guceceka ariko birababaje cyane Eric muvandimwe ikintu tugomba kumenya nk'abanyarwanda tudaciye ku ruhande cyangwa se ngo dusasire ikinyoma twakagombye kumenya ko igihugu cy'u Rwanda uburyo kiyobowe cyangwa se abakiyoboye uburyo kibagifashe n'uburyo kibakiyoboye ntibakiyoboye nk'igihugu bafite garanti ko bazayobora imyaka ijana cyangwa imyaka 50 ni nk'uko wabwira umuntu ati umuntu yaza mu rugo iwawe usohotse kuza kwiba ibyo ari byo byose ufite mu nzi wawe ibyo ni urugero rwiza watanga ku gatsiko cyangwa kuri FPR FPR ntiyaje gukorera abanyarwanda yaje kunyaga ubuzi ko mu kunyaga arimo amahirwe abiri ushobora kubibona cyangwa ukabibura niyo mpamvu biyemeje gusahura mu gihe bagifite amahirwe yo gusahura niyo mpamvu na n'ubu bagisahura kuko bakibona ko iminsi bakiyifite cyangwa se babona ko irimo kwiruka ariko barimo gusahura biruka kugira ngo hatagira na kimwe basiga inyuma uburyo kibakora uri umunyarwanda ufite ubwonko bukora neza atari ubwonko buri abapfunyikiye cyangwa se wagira ngo bagiye bongeramo nk'ifu wahita ubona ko FPR nta kintu kizima yifuriza umunyarwanda rubanda rwo hasi cyangwa se rubanda navuga ngo ikize abantu buriya ari abakire hari n'abakungu hari n'abakene hari n'abatindi iyo mvuze ubungubu navuga ko abantu wenda hari abakire niyo sisitemu yose Kagame nabo yemeye kuba bafatanya kwiba barimo kubakiraho hari abakungu
nabo bagiye banyangwa guko umukungu yari umuntu uhinga ugira ute uworore biki n'ibiki ibyo nabyo byararangiye kubonekeza ko system igezeho abava mu bakire bahita binjira mu bakene bakava mu bakene binjira mu batindi system y'abakene ariyo yitwa bunye abamutari abakire barahari niyo iyo system abakungu barabarangije ntabakibaho mu gihe cyo ntabakibaho no mpamvu tumo kubona distance nini cyane hagati y'ubukire n'ubukene ugasanga niwe wakubwira ngo urire ingazi kugira ngo uzagera ahantu hari umukire ugasanga ari ikizamini ushobera amahanga nkuko nuko bimeze ariko Eric uti turebye distance iri hagati y'abakire n'abakene nta rwego rurimo hagati aho ngaho waba ushatse kumbwira ko ibi bintu Kagame na FPR bubatse bya capitalism ya kinyamaswa aho bireba bo bonyine ubundi abandi bakabasiga inyuma nabyo nabyo byanateje revolution muri mu Bufaransa urabyibuka cyari iki kibazo aho abantu bibwami hejuru bagiye bakikungahaza bakiringayigiza rubanda kugeza igihe rubanda yabonye ko igomba guhindura ibintu no mu Rwanda naho ndabona niko bizagenda dufite aba bantu bagiye buriya ntimuzajya mubona Kagame iyo agize gutya agahereza bari abayobozi bose amavewiti bakabahereza amazu bakabahereza icyo bita avantage sociaux mishahara iri hejuru biki biri hejuru aba ari abantu bakeya mu gihugu batageze ku 10,000 noneho abandi bose bakabihorera abarimu bakabaka kweto abaganga ni uko nyine bose bakababaka kweto ubuzima nta kuko mwarimu hembwe 40 mu mujyi wa Kigali ntiwambwira ko hari icyo bimumarira ariko wazamuka gakeya gusukura nk'umudepite amafaranga hembwa biteye ubwoba warebe imodoka agendamo bikakuyobera warebe inzu atahamo ibyo byose kandi bigoka bikishyurwa n'abariya bantu bagiseseka rubanda giseseka ariko ibi bintu Erike waba uvuga ko iyo ekar iri hagati y'abakire aribo bari abantu bigwizaho ibya rubanda n'umuturage umukene n'ubu nzita ngo umukene buriya n'abarimu mbafata mu bakene abaganga mbafata mu bakene kandi ni nabo bantu igihugu cyagombye no kubakiraho kubera kudahaye serivisi nziza abaturage tudaboro abarimu umwarimu buriya niwe fatizo ry'ireme ry'uburezi bw'igihugu n'umukubaka igihugu mwarimu ni umuntu wa mbere n'umuganga ako bantu niba badafashwe neza bakababayeho nk'abatindi mu gihe abandi muri Kigali barimo bivuruguta mu bya rubanda rwose ubona baryohewe ngo igihugu kiraryoshye ariko yerekana n'ikintu abanyarwanda bagomba kuzajya bamenya n'uriya mujyi wa Kigali rwababwira ngo urakubuye nta badamu birwa bawukubura bajya bamara amezi atandatu badahembwe yari nabyo ni ibintu biteye isoni uriya mujyi birwa baririmba ngo urakubuye abadamu birwa kuzuba bakubura barandura ibyatsi muri ya mikindo bajya bamara amezi atandatu badahembwe biriya nabyo bikwereka ko n'ubucakara mu bundi barifuza ngo bakoreho banyuza za vewiti zabo ariko bari abantu bahembwe ntica ntikize nuko baho twuduke ni ibibazo kandi muri domene zose n'ahantu hose ni mu buzima bwose Ergerike buriya kiriya gihugu cyacu niho uriya mudamu yavuze ati igihe ati abanyarwanda barababaye ati baratogose babuzeho guserurira ati igihe iki gihugu kizaba kitayobowe na Kagame ati ibintu bizaba bibi kandi aba bantu batwirata hejuru n'amavewiti ati bazabihomberamo icyo kintu birakwereka ko hari ibyo babona uriya mudamu yanagiye kure ati nuko dutinya ngo aba bantu muri opozisiyo batabyuririraho bakabigira urwitwazo ati nta wundi twarashize birakwereka ko nabo badukurikirana umunsi ku munsi ibiganiro byacu barabyumva Erike ibyo tubabwira barabyumva imuntu akubwira ati twarabize twabuzeho guserurira ati nuko tucyubaha Kagame kubera wende ABCD akicyo batazi barabizi ariko nuko nyine nta mwamuvugwa nabi burya abanyarwanda uzabagaye suko batabibona suko batamuvuga ariko nukuvuga ngo niba ari we kizigenza ubundi zitukwamo nkuru muri zo ubundi ngiye nta wundi muntu ndeba
ni Kagame washoye igihugu mu bukene ubukene bwaje gute nari ya madeni y'umurengera kera hari ubuzima bwiza abanyarwanda n'abakozi bazi gushakisha imirimo abantu babuza akazi muri bari abamotari bamwe aho zarabarimu bajya gushakisha ubuzima hariya hari mu rubyiruko rurangiza ama university rubona akazi rukajya gushakishiriza hariya ariko ukabona yuko baba kama kugira ngo babone yo bishyura ya madeni bafashe erega zira za convention center we are talking about miliyari 400 zigomba gutangira kwishyurwa mu myaka 15 ubwo bazifataga bumvaga igihe cyo kwishyura imyaka 15 20 ari kera aya madeni bafashe muri za 2022 muri 2022 na 2025 bumvaga ari kera imyaka 15 igihe cyo kwishyura cyarageze ni nayo mpamvu mwabonye umwaka ushize bagiye gufata ideni ryo kwishyura irindi deni ntago muwa mwishyuye n'ubundi ni bya deni mugumya kwa kimira Eric urabona ko igihugu kigeze hakomeye ari nayo mpamvu ubona ko Kagame na systeme batabashaka ko abantu muri opposition dukangura rubanda ngo tubigishe ibiganiro tuba dukora nta kintu tuba tugamije no kugira ngo abaturage bakanguke bamenye ibibakorerwa bakanguke bihagarareho kubera ko batangiye kubibona nabonye umumotari yavuze ati ibi bintu ho byerekeza nzishyura n'umwana azishyura n'uwazabyara azishyura ibintu byo tubabwira ngo nimudahaguruka ngo nibadahaguruka ngo birwaneho bazaba bacakara nabo bazabyara bazaba bacakara nabo bazabyara abandi bacakara Eric iki ni ikibazo gikomeye dutangira uno mwaka kwakoze ikiganiro dusaba abanyarwanda bose buri wese kugira uruhare yatanga muri sosiyete nyarwanda cyangwa se umusanzu yatanga n'uyu abamotari batangiye kwerekana kandi barakubwira ngo ibijya gucika bica amarenga n'ikirunga kigiye kuruka kibanza gutogotera mu ndiba yacyo kandi ikirunga iyo kirutse abanyarwanda barabizi neza uko kiruka cyangwa abakongomani gishobora kurukira Kigali yose kikayirangiza igasiba amakuru mapu y'igihugu cy'u Rwanda umujyi wose ukavaho cyangwa imijyi yavaho ubu ntekereza ko abanyarwanda bameze nka cya kirunga kirimo gutogotera mu ndiba gishigaje kuruka kandi nizera ko vuba bidatinze icyo kirunga kiwunga kuruka Eric niho tujya buri munsi njya nkunda kubabwira nti Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe ibindi byo mwitekere bazabidukorera urabibona yuko usari uzongera kuvuga ngo twangisha abaturage ubutegetsi cyangwa buriya butegetsi ubwabwo ibyo bukorera rubanda nibyo bituma abaturage babwanga ahubwo wenda ikosa dukora nuko duvanaho igihu tuvanaho ipaziya y'umukara bashyize mu maso ya rubanda kugira ngo bakanguke barebe ibibakorerwa Eric ntekereza ko nta muntu wakwangisha ubutegetsi anacyo gihe cyose muramvuga ubutegetsi bukora neza niyo nashaka kubwangisha umuturage nka abaturage bamfata nk'umusazi abaturage kugira icyo na leta nta kintu inshurije bonyine bantera amabuye niyo mpamvu iyo tuvuga bino tuba tuvuga ibiriho tuba tuvuga ibigenda nabi kuko ikibazo gihari ni bya bindi ngo uravuga ibigora ibigoye imihore ikarakara iyo tuvuze ibitagenda neza mu gihugu cy'u Rwanda ababifitemo uruhare nibo bagerageza inzara zose bakohereza babamutsi babo ahubwo uranyibukije akantu mu mezi ashize Kagame sinibuka abantu yahuye nabo niba ari abadepite niba ari iki sinibuka ahantu yarari yaravuze ngo burya ngo amazi ngiyo ngo ugumya ujugunyamo igitonyanga kirangiye aragira hakandura ntangiye kubona ko ari twebwe yavugaga twibwa tubwira rubanda amabi abakorerwa kugira ngo bakanguke yabavuga ati aya maradiyo kuri YouTube yirwa ashaka kujugunya inshishi mu isupu yacu abanyarwanda bari barabiboneye
barabagize insina ngufi bacaho ikoma bazamura imisoro uko bashaka bakabanya guko bashaka bakabimura bagatwara ibyabo uko bashaka ngo excellence excellence ngo mwiterambere turi mu biki habaye genocide habaye genocide ariko nta gushobora kuzabwira abanyarwanda imyaka 30 ngo habaye genocide none se uzajya utwara imitungo ya rubanda ukeneshe rubanda mu izina rya genocide ibintu bigomba guhagarara irike abaganyarwanda bakamenya ko bagomba kuhaguruka bakagira ibyo bageraho umuntu ushobora kwibaza ngo uriya Prof Harerimana Jean Bosco ni umugabo ufite PhD ni professor ni uyobora ni we director general wa RCA ariyo bita ngo ni Rwanda Cooperative Agency uriya mugabo ko ari umugabo ufite navuga ko yakagombye kuba ni umunyabwenge ariko niba ari we uri kuri cya kintu uri kuri cya pyramide niya pyramide bubakiyeho kunyunyuza abamotari kuko burya ikintu bita amakoperative nta kindi muzarebe n'abayayoboye uzasanga amakoperative yose ayobowe na biriya bihanganye nibo bigiye bifitemo abantu babo bakoreramo nk'uyu Harerimana Jean Bosco ni professeur afite PhD ni ukuriye iki kintu cya RCA abamotari babarizwamo RCA akaba ariyo Rwanda Cooperative Agency nge birambabaza cyane kubona umuntu nk'uri uciye ubwenge ari we uri muri kiriya kintu kinyunyuza abamotari ariko ibintu birakabije na bareka tunamuvuge tunamugaye Prof Harerimana Jean Bosco Directeur General wa RCA tumugaye aho abamotari bageze abifitemo uruhare kubera ko ni we uhagarariye ukunyunyuzwa no kwibwa kw'abamotari n'abandi bose basa nkabo igabo y'abamotari nibo bavuze yuko tugiye mu bucuruzi nuko za Rwanda Revenue zamaze abantu ni ahantu hose kugeza naho umuturage bamusoresha ubutaka tasaruyemo ikintu na kimwe biriya bikwereka ko nibyo navuze mvuga nti ni ya mishinga Teresa Mbisi ya Kagame aka kanya none akabagomba kwishyura atazagomba kuyavana so agomba gukama bagakamana yo mwihembereka oya njyewe buya rimwe na rimwe hari abo tutakagumye no kwigwa tunavugaho cyane kuko buya igihugu cy'u Rwanda uburyo kikiyobowe cyangwa se uburyo cy'amategeko hava biragoye cyane kuba hari umuyobozi wafata umwanzuro kuko ufashe umwanzuro utawutumwe wabizira niyo mpamvu ntekereza ko n'abantu kuvuga ngo barize amashuri barayafite ariko ntibakoresha ubwenge bwabo ntibakoresha ibitekerezo byabo ahubwo ni byari nababwiye ngo ubwenge buke cyangwa ubwenge buto kuyoborwa ubwenge bwinshi cyangwa se umubare nyamuke kuyobora umubare munini iyo cyose uzasanga igihugu gifite ibintu bibazo turimo kubona mu Rwanda iyo mvuze ngo umubare nyamuke kuyobora umubare munini ni uko igihe cyose uri nyamwigendaho wumva ko hari abantu watenze ku ruhande runaka kuko wenda ari aba nawe kandi akaba ari nabo benshi kugira ngo ubashe kuyabayobora ni uko ukoresha inkoni y'icyuma ariyo FPR ikoresha FPR n'umubare wayo uyobora cya gihugu ntabwo wakagwaye kuba wazunguza igihugu cy'u Rwanda kurenda aho abantu benda gusara cyangwa se abantu batim umutwe imitwe hafi ya bose iyo baba batabashyizeho iraterabwoba yo kuvuga ngo zamura umutwe tumenye kwiga abantu barize ariko ibyo bapurika mu kazi bakora si byo bigiye si nabyo banakagombye kuba banatekereza gukora ubwo nibyo iyo bategekwa kurazimishwa banarazimishwa kubifanya impamvu z'ibyo ni uko buri kimwe cyose kivuzwe bavuga ibukuru ubwo njye ikintu wenda nibaza ni kimwe ntekereza ko uwibukuru ariwe Perezida Kagame baba bavuga nubwo wenda batuvuga ngo ni Kagame bavuga ibukuru ibukuru ariko turabizi ko ibukuru hanyuma ari mu nzu kwa Kagame tutagiye kubica inyuma ntekereza ko abanyarwanda kuri ino myaka ibiri cyangwa itatu bakagombye kumenya ko Kagame ashobora kuba ari mu kiruhuko kizabukuru kuko imyaka itatu ishize atabashe kwereka abaturage cyangwa se ibiri ishize atari kwereka abaturage
bavuga ngo yatumye cyangwa se wenda yagiye mu Faransa, Mozambique, za Cape Delgado, muhugu ntekereza ko yatakagombye no kubagera mu gihe cyose, akakaba hagaragara kubisha uko agaragara mu gihugu cye ayobora. Nabyo ntibirwagombye kwibaza cyangwa se niba Kagame hari uwo yasizeho umusimbura ukora mu mazina ye. Nabyo bakagombye kubibwira Abanyarwanda kugira ngo impinduka zirimo kugenda zigaragara zitunguranye cyangwa se zikamura abaturage nyakubakamu ijana ku ijana. Nabyo bamenye ko wenda Abanyarwanda bababwiye ati perezida wanyu nyawe ari mu kiruhuko cy'izabukuru cyangwa se ari mu kiruhuko cy'ubwo kuko yarakoze akazi kenshi, bimwe nyine bavuga ko ari we wacunguye Abanyarwanda, bakamuhaye kuruhukaho gake wenda nka nyuma y'imyaka 2-3 azongera akagaruka mu kazi ke nk'uko bisanzwe, ubu akaba akorera akazi mu bihugu byo hanze naho mu Rwanda hari undi uhakakorera. Ibyo nabyo bakagombye kwibwira Abanyarwanda bakabimenya, ntibagume mu gihirahiro n'abagira icyo bakumva ko baruhutse, kuko byibuze bazi ko ari mu kiruhuko, bari abantu barimo kubanyanyasa nzi ko bano baturage babavudukana. Ibyo ni ibintu tuzi, ari niyo mpamvu wenda batinya kuvuga ngo wenda ari mu kiruhuko cyangwa se yagiye muri weekend, ubu ntawe uhari muri weekend y'imyaka 2 hanze y'igihugu, kuko bibeshya akabivuga wenda babatiza ko abaturage bamerera nabi. Ibyo byose turabizi ariko Eric ntawatinya kuvuga yuko ibintu byose byabaye on hold, ntiwatinya kuvuga ko inteko ishinga amategeko yiricaye, sena yiricaye, ntabwo ushobora kumbwira ko ari ukubera covid ariyo mpamvu badahura, kubera ko tuzi ko bose bakingiwe, bose bakorera mu ngo zabo, ahandi hose barakora, mu baturanyi hose barakora, Uganda barakora, Museveni turamubona ataha imishinga buri munsi, abadepite barakora ijana ku ijana, za Kenya barakora, i Burundi barakora, muri Congo barakora, hose ni Burayi abadepite barakora. Ntabwo ushobora kumbwira ko yari ikibazo cya covid cyangwa iki, ahubwo avuga ngo ni iki kiri muri kiriya gihugu cyatumye, ahubwo noneho tuvuga ko covid bashobora kuba barayitwaje kugira ngo bagire ibyo baduhisha, ariko mu by'ukuri muri kiriya gihugu biratugaragariza ko hari ikindi kibazo interne mo imbere mu buyobozi bafite twebwe tutazi. Noneho ahubwo covid ikaba yaraje ikabafasha kugira ibyo baduhisha bakavaringa, kuko kugeza uno munsi wa none abantu bose barakingiwe, bari abayobozi bose barakingiwe, ni izihe mpamvu zituma badahura ko mu nteko ishinga amategeko ari hanini cyane, kiriya cyumba bakoramo ni kinini cyane, guhana intera kuri metero eshatu ni none niko bisanzwe bimeze, ni hanini cyane, urabona ko inzego ntizigikora, ahubwo umuntu ashobora kwibaza ngo ninde ukora, kwibaza uno munsi igihugu kibowe nande, ninde utanga amategeko, ninde utanga amabwiriza, kuko urabona ko byanze bikunze muri kiriya gihugu akajagari ni kenshi, ibibazo ni byinshi, ariko noneho twanamenye ko ngo nabari abasirikare bakuru nta n'umwe ugomba guhura n'undi, nta n'uterefona n'undi, bikwereka ko ibyo aribyo byose hari ikibazo hariya hantu kira tutisobanurira, ariko kugeza aho inteko nshinga amategeko idashobora guhura, ntabwo ushobora kumbwira ngo ni covid kubera ko bamaze amezi barabonye inkingo bose. Reka ntekereza ko n'ibihugu bitere byabona inkingo nk'iz'u Rwanda rwabonye, ntekereza ko rudakora nk'ibyo u Rwanda rukora, ntekereza ko akato kaba mu gihugu cy'u Rwanda nta gihugu na kimwe nayo nakabona mu bihugu bya Afurika. Ahubwo bajye bahora bashima Imana yabazaniye no kurora, kuko itajya kwibazanira FPR cy'agatsiko kaba karageze ku iherezo, bajye bashima corona yaje, iyo itaraje agatsiko ka FPR kaba karageze ku iherezo. Ahubwo Eric najya nkubwira ikintu kimwe, barabaga igabo ba Kigali batubwiye niba wirirwa Gasana yarafashe igihugu tukabimenya, wari uzi ko muri cya gihe mu mezi atatu ashize umwaka twavugaga ngo Kazura na Dani Munyuza ngo nibo bayoboye igihugu, babagabo nabo ntabwo bashobora kuba barashyizwe ku gatebe cyangwa bari ahantu batavugwa, nta muntu izina Kazura ryaribagiranye, Dani Munyuza nawe izina rimwe ragenda rijya ku ruhande,
ahubwo batubwire niba wiri yarafashe ubutegetsi tubimenye mu byukuri ikigaragara cy'umuntu utanga amategeko hariya ni wiri byanze wiri rwagasana biragaragara ko ari we waba urimo gutanga amabwiriza cyane cyane ko ari connected kwa Janet Kagame n'umwana babanye Bujumbura birumvikana buri yufashe wiri rwagasana noneho ugafata n'uyu ushinzwe special force ari we Ruki nawe yabaye mu Burundi nubwo yabaye ho muri Congo ariko urabona ko byanze bikunze rike mu kadomo harimo bomburi bomburi kubera yuko yamazina twa tumaze iminsi dutekereza yakazura na Dani Munyuza nayo asa nkayo nkaho bayashyize ku ruhande ahubwo amabwiriza dore ko amategeko nta kibaho ahubwo amabwiriza ava kwa wiri rwagasana kandi ubwumva aho yavanye nyine n'umuntu wa Janet Kagame ahubwo bazatubwire nimba zarahinduye imirisho tumenye aho bihagaze kandi uko tubona ko uburyo ibintu bimeze nuko bihagaze hari umusaza wigeze kuvuga ati muzehe mpisi niyo yize kuvuga bamubaze bati muzehe kuparitse nabi umusaza yabwiye ati wa mwana we mwiki gihugu byubona biparitse neza ni bihe ngira urundi nakara gaciye Amerika oya nabwo kawa gakenewe kandi tujye tuvugisha ukuri wajya n'abanyarwanda bamenye nkatwe tuje gutanga bugiryo dusesengura cyangwa ibyo tuvuga nuko tuvuga imibereho nyayo ya Kinyarwanda tudashyiramo ntawe dukeneye gupfunyikira kuko turi abanyarwanda kwifuza igihugu cyacu tukifuriza ibyiza kuko igihe cyose muramvuga ngo bakoze neza twavuga ne ko bakoze neza ariko bavukoze nabi nabwo nta munsi tuzabura kubanenga kugira ibyo twifuza nuko abantu bakwisubiraho kandi byakwanga ko bisubiraho abaturage bagasubirana igihugu kuko igihugu kitangwa abayobozi bashyirwaho n'abaturage nubwo mu Rwanda atari ko bimeze umuyobozi umwe ari wushyira abandi bose akirukana uwashaka agafunga uwashaka akica uwashaka abaturage bo bakaba ko ari nk'ibiraro byo gukandagiraho bimugeza aho yifuza kugezwa nta kindi ababonamo kandi yakagombye kubafata nk'amata y'abashyitsi yakagombye kubafata nk'inuza nk'imari nyayo y'igihugu cyangwa se ubukungu bw'igihugu kuko umuturage nibwo bukungu bw'igihugu kuko uburyo ki umuturage umuha education ubumenyi akamenya neza nabwo uburyo ki arushaho guteza igihugu imbere no kugimenyekanisha kurusha kujya kwishyura ibya mirenge kugira ngo abo hanze ari bamenyekanisha igihugu cyawe ntabwo byakagombye kuko n'ubuswa kuko ntekereza ngo ijya kurishihera ku rugo wakoze neza mu gihugu cyawe nta n'ugomba kugimenyekanisha ibyiza ibikorwa wakoze byonyine birabikimenyekanisha atazagira ubeshya ngo kumenyeshikanisha igihugu cy'u Rwanda bisaba kujya muri Arsenal cyangwa se muri Paris Saint-Germain no mu bindi bintu ntabwo ari ngombwa kuko turabizi ibihugu byinshi bizwi no mu ruhame mpuzamahanga tubereye nka Kenya ni igihugu cya mbere kizwi mu rwego mpuzamahanga ku isi bitewe n'ibikorwa ikora suba ngo hari amafaranga bayishe kujya imenyekanishwa ariko bitewe n'imitekerereze n'ubuswa abantu usanga bifitiye mu mitwe yabo bikwa kandi n'abayobozi niyo mpamvu bumva ko hari bya mirenge bagomba gutanga kugira ngo igihugu bacyamamaze ntabwo ariko byagombye kumera ahubwo umunyarwanda n'akazi aba yakoze icyo yaba yishyushye ubwo ni ubutumwa buhagije bwo kuba yakumenyekanisha igihugu mu gihe leta iriho nayo iri mu murongo mwiza nyawo ari niyo mpamvu wenda kanya najya kurangiza kuri uruhande rw'inosije twavugaga wenda y'ibijyanye n'abamotari mbwira umuntu uwo ari wese w'umunyarwanda kumva ko afite uruhare mu gihugu cy'u Rwanda cyo kuba yakwigaragambya cyangwa se yakurikana ibitagenda neza cyangwa se wabona ibyo byose ufite ubwoba hari indi nzira wakora yo kuvuga ngo hari abahari
banenga leta kandi bakayinenga ibiribyo iyo banenga ibiribyo twakore ikibwo dufatanye nabo dukureho leta yinakoreka cyangwa se leta idashaka kumva icyo umuturage avuga cyangwa se asaba inzira zirari nyinshi ababyifuza bajye babikurikirana bazagira babimenye kugira ngo ugire uruhare byibuze mu mpindura amatwara cyangwa se mu kuhindura sisteme iriho umuturage uwo ari wese agomba kugira uruhare kugira ngo ejo n'ejo bundi uzabe wumve ko igihugu cy'u Rwanda cyakuweho ubuyobozi bubi wabigizemo uruhare nibwo uzajya uryama wumve ko hari icyo ukora atari bya bintu byo kuvuga ngo uyazakora niyo mpamvu barushaho kutumena imitwe barushaho kutumarira mu magereza kuko babona ko buri umwe wese ari nyamwigendaho naho byakabaye uko nikeza ko abamotari batanze message nziza cyane turabashimira cyane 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 nabandi baterekirenge mu cyabo urakoze ngushubije ijambo muvandi urakoze Eric ndabona igihe twari twihaye gisa n'ikirangiye nkaba nagira ngo ufate nk'umunota umwe noneho dusoze iki kiganiro noneho Eric ijambo ni ryanyu soza ikintu cya mbere naheraho no gusaba abumva ibiganiro kuri radio bumwe nibajya bumva ibiganiro bajye bibuka gukora subscribe icyo ni icya mbere kuko gukora ibyo bituma natwe tugira umuhate cyangwa se tubona ko barimo gutera ingabo mu bitugu kugira ngo tujye tubona uburyo twabagezaho ibiganiro kandi nabwo nibakajya babura gushyiraho like kugira ngo tubone ko babyishimiye cyangwa se babigaye kandi bajye bibuka no gushyiraho ubutumwa bandika batubwira ibyo bashima n'ibyo bagaya kugira ngo tujye duhindura ibitagenda neza tujye twongeramo imbaraga no mu bigenda neza kubw'iyo mpamvu ndashimira Abanyarwanda aho ariho bari hose tubifuriza imigisha myinshi ariko tubakangurira gukora cyane kugira ngo byibuze leta igiye kuyogoza buri kimwe cyose umunyarwanda yakabonye ari nka gakondo ye kugira ngo tubibateshe bisubire mu maboko y'abanyirabyo kuko hari abakirimo batagikunze ariko bakerekana ko bagikunze kurusha twebwe tuba tuvugira abaturage cyangwa se rubanda bumva ko bagikunze kubwo birirwa banyunyuza imitsi y'abanyarwanda ariko batagikunze kugira ngo bagikorere abanyarwanda babyumve harabumva ko bakunda u Rwanda kubwo umwanya barimo cyangwa se kubwo indonke zirenze babona cyangwa se kubw'itegeko rihari cyangwa se kubwo kumva ko hari icyo bakoze kurusha abandi ntacyo bakoze kurusha abandi ubwo icyo bakoze kurusha abandi no kumara imitungo y'abanyarwanda no kubamara mu magereza no kubica ibyo nibyo turwanya ako ni akarengane twifuza ko kagombwa guhagarara kandi kagaragara gahagaze n'ubundi buyobozi buzajyaho bukaba ari ubuyobozi buzagirwaho n'abaturage mu ruhare kurusha ubundi nk'ubungubu bwigize intakoreka saba abanyarwanda kufungura amaso bakumva ko igihe cyageze ahubwo barimo gukererwa gukora kugira ngo leta iriho bayihe ikiruhuko murakoze mbaye mbashimiye Imana ibahe umugisha murakoze Eric banyarwanda banyarwandakazi nanjye nkaba nasoza nongera kubwira abanyarwanda ngo imbaraga ziri mu maboko yanyu ni mwebwe muzahindura ibintu kubera yuko ni mwebwe bikorerwa birumvikana ko abantu muri opposition hanze icyo dukora rimwe na rimwe ni ukugira ngo tubafungure amaso mumenye ibibakorerwa tubereke n'ingaruka bizabagiraho aka kanya rero
bikaba bigaragara ko abanyarwanda batangiye kugenda basobanukirwa nongera nshimya n'abanyarwanda bose baba bigiramo hari kugira ngo abanyarwanda bazibohore nongera ngaya n'abantu bamwe na bamwe numvishije ko hari gahunda ndende cyane aho bavuze ko ngo uyu mwaka ugomba kuzarangira ngo bivuganye abo bitabanzi babo nta bandi rero ngo ni twe twese tuba tubwira rubanda ko ikandamijwe muri gahunda ndende rero nongere chimire abantu bamwe hano Edmonton babwira ngo ako gaserire kubatswe na Nyakarundi mwipere ushinzwe external ndetse nanzaba mwita ushinzwe iperereza tubabwira ngo aho kwirwa mukurikirana cyangwa muhiga aba twebwe tubabwiza ukuri ko mugomba gukusura ibintu ahubwo ni murwane n'ibibazo mufite mukemura ibibazo by'abaturage mukemura ibibazo by'abamotari mukemura ibibazo by'abacuruzi mukubitisha za Rwanda Reveni mukemura imibereho myiza ya rubanda mureke kwishyira hejuru mugendera mwayo maveuti mwihi mishahara itabaho ariko umwarimu yarabaye gakweto mugeze amazi meza ku baturage mwe kubereka izo ndege kuko ntacyo sibamariye mugeze imiti n'amavu ku mavuriro aho kubereka za convention center batazigira bakandagizamo ibirenge ariko nyamara icyo bakeneye ari kuri dispensaire aho bazagenda bagasanga ibinini na za n'inshinge bihari icyo nicyo abaturage babakeneyeho nimo bikora ntaho tuzahurira namwe nta n'uzanabagaya tubivuga kubera ko muwa mutabikoze ariko nongere mbwira abo bantu barimo kwiyubaka cyane cyane ko kabarebe yabisabye bamwe ngo mu rubyiruko ngo aho bari ku isi yose ngo bahungete bamwe mu bantu bo muri opposition baba bahumura rubanda tubabwire ngo murushywa n'ubusa aho kwica gitera ajya wica ikibimutera ariko nongere ngaye n'abo bantu bo muri Canada hari serire yubakwa n'uri yanzaba mwita na Nyakarundi nabayima bose ariko nongere nshimire bamwe mu bantu ba Edmonton babandi yakara bati ijya witonda kubera yuko hari hari agaserire kubatswe n'abagabo babiri tubabwira ngo twebwe nge Francois mutuye mungu nzababwira ngo nkunda kuvuga nka kotinga nyakwigendera nkuru nziza Peter niwe bavuze ati ikibazo ntabwo ari ugupfa ikibazo no gupfa nk'imbwa izina ryawe ntirizagiraho ryandikwa nange rero Francois mutuye mungu nababwira ngo abo bose naho waba uri mwako gaserire gahiga kampiga n'abandi bose sinyengeye nyine kuko murabizi ko harimo na gaserire ka Edmonton kari karimo kararokiriswe n'umuntu bita Nyakarundi kashinzwe kuzajya no kugirira nabi David Himbara ibyo byose birahari kandi biri mu nzego z'ubutegetsi abo bose tujye tubabwira ngo barushywa n'ubusa twebwe ibyo tuvuga no kugira ngo ibintu bikosoke twebwe dukunda igihugu mwebwe mwirwa mwiyita intore tuzabita ngo muri ntoragura mayogi kuko mwimo murabona igihugu cyangirika mwimo murabona igihugu bacyoreka mu manga bacyoreka mu madeni azishyurwa nabuzukuru nabuzukuruza mugaceceka ariko tukababwira ngo mwebwe muri tuzabita ko muri abanzi b'igihugu kuko nimba mubona agatsiko kagenda karushaho gukinisha rubanda kinjiza rubanda mu madeni mu gihe izo nguzanyo birwa bafata bazohereza hanze n'imiryango yabo bakajya kwiryohamo ariko umuturage akagenda arushaho kuba umutindi nyakujya nzavuga ngo nta butore bwawe kuko intore ntiyagombye kurebera ngo irebere igihugu gikeneshwa irebere igihugu kigurishwa noneho urangiza ngo kijyana wacu kijyana wanyu uzasiga igihugu akagisiga mu madeni akagisiga kigurishije kandi ibyo byose bizishyurwa nabo tuzasiga niba utayishyuye abo uzasiga bazayishyura kuko ayo ni amadeni yafashwe kandi aha amafaranga ajya murahazi bamwe muri mwe mushobora kuba muyaryohamo nkaba navuga ngo ni iby'ubugwari kubona wiruka ku muntu uvugisha ukuri njyewe nibishyura abantu ba Kangondo umva mwantore mwenge mbabwira ntoragura mayogi nibishyura abaturage ba Kangondo
kiriya kibanza umugore wa Kagame ashaka kwimurira kubakamo universite ya Green Hills ntago uzongera kunyumva mvuga niba cye muri ibibazo by'abaturage abaturage bakabona amazi meza abaturage bakavanwaho ya misoro ihanitse bakoroherezwa abaturage bakabona ubuvuzi bw'ibanze abana bakabona uburezi bufashe ireme rifashe ntago uzigira wumva ngiye Francois mutuyemo ngugira icyo mvuga ariko igihe cyose hazaba hariho kariya karengane kuriya gukandamiza gutsikamiza rubanda ntabwo ngiye nzigira nceceka nungire mbisubiremo nkuru nzabivuze neza ati ikibazo ntabwo ari ugupfa ngiye ikibazo ngiye Francois mutuyemo ngo ikibazo ntabwo ari ugupfa ikibazo no gupfa nk'imbwa ugapfura umunyabwoba aho gupfura umunyabwoba aho kugira ngo ubimbwe igihe cyose waba intara umunsi umwe ako ukavuga ijambo bizasigara mu gitabo bizasigara mu mitima ya rubanda kuko aba bose reka tujye tubabwira Kagame na FPL ni ikibazo cy'igihe ejo cyangwa ejo bundi bizahinduka abo bose babigizemo uruhare turabizi neza ko hari ibyo bazasubiza rubanda ntago ari nge Francois uzabibabaza bari abaturage bahemukira nibo bazabibabaza mwabonye bari abamotari ejo bibazaba barimo ejo bazaba abaganga ejo bazaba abasirikare ejo bazaba abapolisi mwe mutegereze njye mbabwira ngo ikibazo cya Kagame na FPL the matter of the time ni ikibazo cy'igihe ibindi byo bazabyikorera nta muntu wangisha ubutegetsi nk'abariye abayobozi kuko niba bakoreye abaturage neza nta wabavuga nabi aka kanya rero birabereka ko revolution tuyigeze kure abatarabibonaga mu biganiro nakoze mu myaka itatu ine ishize narababwiraga nti ngiyewe FPL na Kagame narabarungurutse nsanga nta confidence bagifite kandi koko ni mu gihe murabibona n'abaturage nta confidence bakibafitiye nkababwira ngo ntarirarenga nshobora kuvuga ngo FPL ntarirarenga bashatse bakongera bagatekereza bakamenya ko barimo bahemukira rubanda mu neza y'abanyagihugu no gushaka gusigasira cyangwa kurengera abo bazasiga bagahindura ibintu bakavugana n'abantu bakaganira n'abantu nta kindi tubasaba ni ukugira ngo batwumve tubereka aho bitagenda ibyo bintu bihindurwe kandi koko nibakomeza kunangira bakavunga ibiti mu matwi bajya bavuga ngo amatwi ari mu rupfu ngo ntabwo yumva abaturage bazabyifatira mu ntoki kandi twaya tubabwira ngo nongere bisubiremo abaturage Kagame yarobuye mu myaka 10 ishize ntabwo ari bayoboye uyu munsi tubabwire ngo iki nicyo gihe abantu bagumye gutangira gutekereza abirwa bibwira ko turabanzi ubwo se ari ngiyewe ubuvuga ibigomba gukosorwa n'ubirwa nyunyuza rubanda umwanzi w'igihugu ninde umwanzi w'igihugu nuriya urya imishahara y'abarimu umwanzi w'igihugu n'unyunyuza abamotari umwanzi w'igihugu n'urya imiti ku madispenseri umwanzi w'igihugu nuriya urya amaproje akajya kuguza za miliyari akiguramo amadeni umwanzi w'igihugu nuriya ugenda kigurira imodoka zihenze mu gihe mu bitaro nta miti irimo umwanzi w'igihugu niba ari abayobozi bose bigwijeho imitungo bigujeho ibya rubanda batwaye amaproje ya rubanda abanzi b'igihugu niba ari abagenda bakica abacuruzi nka ba Rwigara bakabatwara ubucuruzi bwabo bwayi batunze rubanda abanzi b'igihugu niba ari abagenda bakica abantu nka ba Rwabukamba abanzi b'igihugu niba ari bafungiye rubanda ubusa abanzi b'igihugu nabashaka gutwara Kangondo ya mbere n'iya kabiri ku busa abo nibo banzi b'igihugu kubera ko ni inzigo barimo kubaka muri rubanda banyarwanda nyarwandakazi radio y'ubumwe nk'uko bisanzwe tuzahura tubabwira ngo turahababereye kandi tubivuga uko biri tudaciye ku ruhande nk'uko bisanzwe rero ikiganiro mukaba mwana mwaka giteguriwe kandi mukigejejweho nanjye Francois Mutuyemungu fatanyije ekipe tekinike yadufashije kugira ngo mushobore kukibagezaho nk'uko bisanzwe rero ibiganiro bya radio y'ubumwe na Kadashira naho ubutaha turi kumwe kandi turabakunda.